Yo, what's up my people? Nizere ko mumeze fresh. Ya, ni wa muhungu wanyu, ni Maestro OG OG nyawe Desa Karantura. Ebana, uko mubibona hano turacyari muri Kigali, turacyahanyanyasa kabisa, turacyahiruka, turacyakoramo akazi. Ya, hano turi kumwe n'umusore. Ebana, nigga, ngahe twibwire. Amazina yanjye nitwa Mutegetsi Pacifique. Mutegetsi Pacifique. Pasi, igira hano gutya. Uri Umunyamurenge? Ndi Umunyamurenge. OG? Oji. Ya, Mutege. Urumva uri tayari twinjire ruguru? Ndumva ndi tayari. Urumva urimo neza? Mm. Cyane kabisa. Mutegetsi. Mbwira ibintu bibiri uzi iri iwacu ariko bitaba ino. Icyo navuga, inka nyinshi. Inka nyinshi. Hariya haba inka nyinshi, ariko hano mu Rwanda wenda nicyo navuga wenda kiba nyine navuga gihari ni inka nyinshi, hano hakaba inka nkeya. Icya kabiri, iriya haba intambara, kandi hano nta ntambara iri hano. None nibyo. Ngo gute? Haba intambara. Hehe? Iriya muri Kongo. Urambajije ngo ibintu biriya ruguru hano bitaba. Iriya ruguru haba intambara, hano nta ntambara ihaba. Sebanyije wa muhungu we. Cyane kabisa. Eh? Hariya haba intambara, none se ubyumva? Ntabwo uri kubyumva. Nabyumvise, nta kundi. Ya. Warumbajije, ariko ibiba iriya hano bitaba cyane. Aho ngaho ni ibihe bintu bibiri uzi ku nka? Hmm? Ngambwira ibintu bibiri uzi ku nka bidasanzwe. Bidasanzwe? Eh. Rero ngewe inka Hatarimo amata, tuvuga amata. Iki cya mbere nzi ni amahembe, amahembe bidasanzwe, kandi icyo nzi n'amaherena. Inka zigira amaherena. Inka zigira amaherena? Izo ni izahe? Njyewe izo nabonye zigira arizo nabonye zifite amaherena. Sinzi nyine icyo zikora, ariko nyine nigeze kuzibona, inka zifite amaherena. Zifite amaherena? Zifite amaherena. Ah. Kabisa. Inka zino zigira amaherena kabisa kwe, haki ya Mungu. Izo nabonye izo nabonye zifite amaherena kabisa. None Mutege, umuntu mushiki wa papa wawe, umwana wiwe mupfana iki? Umwana wa mushiki wa papa wanjye? Mupfana iki? Ni mubyara wanjye, niko ni mubyara wanjye, ariko nibyo, ni mubyara wanjye, ari mubyara wanjye. Umwana wa mushiki wa papa wanjye ni mubyara wanjye. Mubyara wawe. Uzi uzi ubwenge. Cyane, ndabuze. Sigaye Ndi uwa ukuze. mbere. Warakuze. Ndi uwa mbere. Ni mubyara wanjye. Ndabizi. Mubyara wawe. Naho umugore, uri kubyumva? Umugore wa muyomba wawe apfana iki na kaka wawe? Na kaka wanjye, umugore wa na kaka wanjye ubyara ubwo uwo muyomba nyine. Bapfana iki? Bapfana iki? Ni umukazana we. Sha. Ni umukazana we. Umukazana Ni we. umukazana we. Ah, nibyo kabisa. Uzi amata? Ntabwo ari cyane. Ntabwo uzi amata cyane? Nuko ndayazi gutya, ariko si ndayazi, ariko ndayazi. Ntabwo ariko nyazi biri deep cyane, ariko ndayazi. Nanjye ngiye kukubaza ati se amata, amata y'inka ikibyara bayita gute? Amata y'inka ikibyara? Eh. Ah, ndi kumva bicanganye. Amata y'inka ikibyara, nimba bayita gute, nimba bayita inshyushyu, nimba bayita iki, sinzi. Ariko ntabwo amata, ntabwo nyazi cyane. Ntabwo uzi umwe amata? Ndayamwe, ariko sinjye nimba ari inshushu, ubwo ni inshushu. Amata y'inka ikibyara ngo ni inshushu? Niko mbikeka nyine, ntabwo mbizi rega, ntabwo iby'amata cyane mba mbizi. Tege, utekereza iki ku bajeni b'Abanyamurenge b'ubu nyine? Ah, gutekereza gute ubwo? Ubatekerezaho iki kubarebye? Kuko hari benshi bagiye navuga ko bataye umuco cyane cyane. None wowe iyo ubirebye ubatekerezaho iki? Nihe nama wabagira? Abajene urubyiruko Urubyiruko. Rw'Abanyamurenge rw'ubu nyine. Ariko njyewe mba mbona nta Nta birenze. Nta birenze cyane. Ubona muri mu nzira nziza? Nyine ntabwo ari nta bantu bera ngo bere de 100%, ariko mba mbona nabyo, ndabona nyine nta birenze nabyo cyane nyine, wenda nta kidasanzwe nyine navuga nyine kiba kirimo nyine. Mbese nk'ubu urugero, reka nkubaze, nubwo uri kumbaza, wenda nk'urubyiruko wenda bagiye wenda kurwanira nk'igihugu, none se nka kuriya wenda wenda nk'abatakoze nka biriya bintu, wenda nk'abatagiyeyo, ubwo nyine nk'abatagiyeyo nyine, ubwo twavuga ko wenda batitwara neza wenda kubera batagiyeyo? Wenda sinzi nyine, ngiye kubyumva nyine, ushobora wenda kutajya hariya muri Congo, wenda kurwanira wenda nk'igihugu, ariko ukaba uri no mu bindi kandi nabyo bifite umusaruro, bifite inyungu. Njye mba mbona rero urubyiruko hano rw'Abanyamurenge, mbona nyine nta birenze, ari ibisanzwe nyine tu, nta kidasanzwe nyine. Wenda njye mbabona nyine neza, niko nabyita nyine. Wowe ubona bigenda neza? Mbona bigenda neza kabisa. Sawa, urakoze. Hari ikibazo ufite kumbaza? Ikibazo? Ikibazo ndagifite. Ngahe. Nanjye Mbaza. nari ngiye kubaza akabazo kamwe. Ah, ni akabazo nanjye k'amatsiko mfite, nanjye uhita unsubiza. Ndakagusubiza, nta kibazo. Umubyeyi yabyaye umwana arapfa, ninde wapfuye? Umwe muri bo yarapfuye. Inka yuriye inzu iragwa, niki caguye muri ibyo? Kitari gikomeye caraguye. Watsinze, yatsinze. Natsinze? Watsinze. Natsinze kabisa. So guys, genda mukore subscribe kuri YouTube yacu, ni Maestro Desa 43. Hano n'umuvandimwe n'umuhungu wanjye Mutegetsi Pacifique. Mutege, nta kindi kibazo ufite kumbaza? Ikindi kibazo? Nta kindi, nta kindi. Sasa murakoze cyane.